ndekaramba bwi itara rya umuritse cyane n'umukagire ngo ni ibintu bishya bibabishye ni igihe cy'Imana kiba kigeze nkundo kuno Imana igenda ikora urumuri rukagenda urundi nyenyeri mu kirere zibazi muri kariko hari yubo ni muri ka cyane so ntago bivuze ko ari cyo kintu gishya kibaye oya aho bwo ni igihe kiba kibaye so ijambo ryo ravuga ngo kunyanyagiza no kwacu ariko kuhira no kuwiteka so nubona rero ibintu byawe birimo biratwika ntugire ngo nubundi buhanga hari gihe ubukora no mu bucuruzi hari gihurangura kwaje kurukabona ibintu bimwe bira cya muri buri domaine so rero nta ni igihe nta kuvuga ngo ngiyo senze cyane arewe harabakobotsa amavi mana